by'amoko ni byinshi cyane rwose kubera abatutsi n'ibande bahutu n'ibande abati hari ibintu byinshi ugomba kugenderaho none bakaba kubyumvikanaho iyo mutabyumvikanaho rero nta nubwo muzapfa munumvikanye nyo ku bindi nta nubwo muzaba uzahura uvuga ibyabo ndavuga ibye n'upfu ugende ariko ibintu kugira ngo abantu babyumvikane hari ibyo bitari convention abantu bakumvikana ukavuga ati twumvikane ko kuva uno munsi iki cyitwa gutya iki cyitwa gutya abandi bati ni icyahore cyamutemye mu kwisobanura asobanura ati ngiye nkora n'umugabo rwose yambaje ati ko ndi umuhutu bazanyemera iwanyu logikoma ugendeye ku kibazo cyari cyabaye cyo yarwanye no gutangira yisobanura atyo akabanza ibyo bifite iyihe meaning ega nicyo nakubwira ga mwana we ntabwo njya numva neza aho ibi biganiro byawe ubijyana n'abagukurikira uko nabwo batandukanye n'ibitekerezo bitandukanye ngo njye bageze kureba aho bahuriza wenda ngira icyo mbivugaho ariko nk'ubu nguhaye urugero mperutse kubona agafilime k'umuntu w'umuzungu warwaje umugore noneho umugabo w'umwirabura wagombaga kumuvura araza umuzungu amubonye ko umugore ibintu biracika ngo ntashaka ko amuvurira umugore ariko nyuma aza kusanga ibintu bikomeye cyasaze rwose ngo ndi mwirabura nibyo mubwira amaraso dukoresha twebwe abantu binadamu yego arimo amagurupu ibyo bitari gurupu usange cyangwa blood group kubera ngo iyi ni o iyi ni no ushobora gusanga amaraso yawe wowe nuko atambukiza baramutse ayagize ikibazo naso nagire iwanyu ugasanga wowe ayo maraso nuko ashaka wowe nayo afite bakajya kuyashaka kwa maroka cyangwa mu bahindi cyangwa mu bashinwa baraho ngaho cyangwa mu baboyi b'iwanyu kandi wowe wigiraga muri kaganga bariya bazungu ubona bariya banuze bariya bazungu umva barakomeye cyane baba perezida bakomeye ahantu ashobora kongera ariko akarwara bakamubwira bati bagapima amaraso bagasanga we nayo afite bati arakenewe amaruka cyangwa iyo umuboyi yari rwose icyo ni ikintu kikwereka ko ibintu bimwe turindiramo rimwe na rimwe abantu babifatira gutyo gusa kubera ko nta mwanya kubera ko nta bwenge buhagije bafite bwo kubitekereza icyo ni kimwe so kumbwira ngo uri umututsi for example uba urugero rworoshye cyane fata umututsi muri iki gihugu ushaka yego njyewe birancisha bintera umujinya kuko birandya cyane njya ndeba amafoto y'abami ba kera ntawe urigeze mbona navutse ingoma y'icyami irangira ariko ndavuga ingoma mu butegetsi bwa politiki ariko urebe abo banyereka bamwe babaye abami b'u rwanda mu mafoto hari aho ubona ari akagabo karekare gafite igisuguri mbega ukuntu ateye umurebye ndavuga uko ateye burandi gurupe yayo nakubwira ko amaraso yose imbaraga yate ukamureba ukavuga ngo buriya marongo asa n'uriya kabureba kavuga ngo uyu ni umututsi wateye nanjye ntandukanye tubututse yego urabona se nsa n'uriya kumva ndumiwe bati reka dati uyu ni umuhutu ariko mubibwirwa n'iki rw'izuru iri zuru rya kanaka hari uwigeze witwa muri gihe umusore yamaye ibintu byinshi witwa muhoriki mwese munyigisha ibintu mwese uko mwakabaye namwe abanyamakuru ntekereza ikintu kimwe nkahita nibuka ikintu ngo yagiye muri perezidansi perezidansi aho hantu ndahazi naranahakoze yego hashize imyaka hafi mirongo itatu tukigereranya ariko ngo bakamureba nk'uko bamwitegereza bane abo bantu ntabavuga ngo bakabonamo umuntu w'umuhutu ngo nanjye nkumva mu buhutu ubuhutu wumva ntabwo aribwo babona biroroshye cyane nk'ibyo byo kubaho ko yanjije ubwoko n'uwo mukobwa niko we yabibona mu mutwe we kuko yashakaga ibimurengera ikikurengera uragishaka nyine ukacyagaza ukakigira neza ibyo kubwira abantu ukababwira utuvara
nabane mwigwa mu byondo mwigwa mu majwe atagize cyavuze acyabamariye umuntu nacyo kumariye no kumututse ntacyo biri gukungura n'adacyo ahubwo reba ibigiye ubona abaspayi bavuga neza cyane barakubwira ngo udugu si kufanana undugu ni kufana undugu si kufanana undugu ni kufana ngo umuvandimwe cyangwa wawe suwo musa nuwo musangira yego undugu si kufanana undugu ni kufana Yesu ndaramutse ari muri ndamuri umuja wawe cyangwa ari mwene wanyu aramutse ari we ariko ashaka kukwica ukihurira n'imbwa cyangwa inkende ariko ikakwikundira mukikundanira mukibadirikaje ikurwandaho ikurwandaho ikurindariya n'uwo mwene nyoko ushaka kukwica ubwo umuvandimwe bari uwaba bari niyo nyende mwahuye none nashaka kubaza wavuze uti arine yabivuze umukobwa cyangwa se umumama agira ngo abone ingenge murengera kucyumva ko cyangwa se kucya wakumva ko kuba yabivuze bya murengera umunyabwenge ubwenge bw'umuntu abantu ni igitangaza agenda bimwe bigoronzora ibindi abigoshya ibindi abinyurusha ibindi kugira ngo agere ku cyo yashakaga buri gihe rero ntabwo ariko bikorwa kugira ngo agere ku cyo yashakaga hari igihe bigera ku cyo atashakaga hari igihe yibaza ngo biragera aha akagenda ashyiramo gutya agera gutya ashyiramo ibi n'ibi yongera mwibakuramo ibagera nk'ibi akibaza ngo biri butange iyo we ibyo bitaba master plan ariko hari n'abandi bandi iruhande aho ngaho baba bafite izindi nyungu zabo kuko ntabwo abantu bagira inyungu z'ibintu bose noneho nicyo gituma nkarusesa bagena noneho nk'umuntu mwene kanaka yagombye kuba ngo njyewe uruhare rwanjye muri ibi bintu ni uruhe kuko firime ntabwo ari bimuntu uruhare rwanjye muri ibi bintu ndashaka kugera ku ki nta wundi urabyandika muri iki gihugu ntabwo ari ukwishobora si ukwirata ni ukuri ni kwa kuri guca muzika ubwo nanjye dore kandi kubisoma niba warabishyikirije ku bandi bazabisoma niba ukibifite asimbiye nibyo nkubwira ariko ngo avuga ngo ariko ibi bitabo mu rwanda ko hari abantu benshi nakekaga ntekereza ko ari imfura kuki batamfasha batagashyiramo amafaranga hariya bigasohoka ku bwinshi rwose kuko ni ibitabo ntabwo ari uko nabyanditse gusa ikigo cya leta gishinzwe uburezi cyitwa rero rwanda education rwanda basic education n'abatekinisiye babo uko bashaka nakoze bya bindi abanyarwanda bakora ngo ni ukwinjirira umuntu ubundi reka mbaze ariko si ukubinjiye reka mbabaze kugira ntibigeraho muba mwateganyije kugera ni mwebwe mudakomangaho mwagakomanze cyangwa wasanga nyine mubyandika ntimukomangaho mwagakwiye gukomanga kugira ngo ibitabo bigende cyangwa murakomanga ntimwumve bakomanga hisha nabazaga ubaye uri umunyarwanda koko uri umunyarwanda kabisa ko arahasha wowe rero burya rero ntushaka kujya no muri laboratwari nizere ko mumeze neza nizere ko mukomeye cyane muri amahoro natwe ni uko turakomeye turashima nyagasani wowe utameze neza ihangane n'isi ni ubuzima niko isi idutwara idutegeka ko mu bihe byiza n'ibibi niyo mpamvu ibyo byose tubinyuramo nyine byaremewe twebwe rimwe na rimwe n'uburyo ubicamo ujye usaba imbaraga cyangwa se ujye wihanganira ibihe urimo ntibikagutanye n'abantu ahubwo bijye bikwegereza abantu ibyo aribyo byose wagira ubuzima bwiza wakomera ntibizabe bigutandukanya n'abantu bijye bikwegereza abantu n'uwo mu bihe bibi bigoye abakumva nabo ujye wishimira guhorana nabo abakumva kuko akenshi iyo turi mu bibazo abantu benshi baraduhunga badukunda bafite ibyo badukeneyeho cyane ko turi mu isi nyine ya parasiti iyo ufite ibyo bagukeneyeho baragukunda ariko ntibizakureho ko n'uba uri mu bibazo wiheza ujye ureka baguheze ibibazo ntibizakubere umwanya wo kwiheza kuri sikirini zacu tugiye kuganira na mwarimu dusanzwe dukorana ibiganiro reka tunamushimire ku mwanya ajya duha reka tumushimire ku bitekerezo ajya atanga
nyamara muri commentaire abantu benshi mubikunda natwe ni mpamvu tukomeza kuganira nawe n'umunsi nanone twongeye turamusura reka tuganire atganirize abanyarwanda twaganira ku ngingo nyinshi zitandukanye ibiri kuvugwa hano mu Rwanda hanze y'u Rwanda aho ntari gihe tajya tugabisanisha ariko n'ibyacu n'ubundi reka tumwakire muraho neza urakoze cyane nawe muri amahoro imeze neza tugenenya kuvuga kuvugana n'abanyamakuru n'abanyarwanda muri rusange yego n'amagambo bakoresha menshi atandukanye menshi bikantera ikibazo kuko hari ubwo nshaka kubyemera hari ubwo nshaka kutabyemera kuko biba binteye mu kibazo yego nshaka kubwira ati ngo kanaka yavuze uko yaba ameze kose ngo muri asosiyasiyo iyi n'iyi bakizeho ijambo iri n'iri ariko ntabwo twabyemeje cyangwa se ntabwo akademi ntabwo yabyemeje ngo ninde wantoraguriye ngo ntabwo bigenda gutya kibaza ariko se ubundi igihe uvuga ikinyarwanda ntabwo ari igihe ngo ni ngiye cyangwa ni ngiye nange nange kuki nta hantu tugira ahantu ngo tubiganireho ni amahoro yego noneho ugasanga ururimi ruvanze n'umuco bibaye ikintu kimwe kandi atari kimwe kandi atari kimwe ururimi rujyana ururimi ni ururimi umuco ni umuco kuko ushaka kuvuga uti yego ariko ni ibintu bitandukanye cyane ariko se ururimi n'ubundi rushobora kuba umuco kuko ruhuza umuco ni ikintu abantu bahuriraho ari benshi n'ubundi ururimi kandi dushobora kuhuriraho turi benshi buriya ntabwo rushobora kujya mu muco ururimi ya ne rumva wikwiri kuvunika mu bana bintu kuvuga ibintu birasara ariko ibisa byose n'ibisabirana cyangwa se ibisa byose sikimwe kuvuga ko umuntu aba afite umutwe ntabwo bivuga ngo umutwe ugira umuntu yatabwo icyo bivuze bivuze umutwe ni umutwe ni igihimba cy'umuntu umuntu ni mu bintu bigize umuntu harimo umutwe ariko kuvuga ngo dore uriya umutwe n'umuntu ni ibintu bitandukanye ariko udafite umutwe rero ntiwakitwa umuntu hari ibintu rero abantu nyine babaye abantu bakabyirirwamo ngo igi ni inkoko cyatanze ikindi n'iki mbese inkoko iva mu igi cyangwa igi riva mu nkoko ibyo ni ibintu bimwe kubyoroshya biroroshye ni ukubaza ngo ariko wowe ubimbaza wavuye ntabwo yagusobanurira niba wemera ibyo bita kuremwa yego biroroshye ntabwo imana yaremye iki nta nubwo yarebye inkoko yaravuze ngo yaravuze biraba biraba ibyo nabyo birashaka kuba wemera iryo dini ariko niba imana yaravuze biraba byarabaye cyangwa se wemere kuko niba ibyo utabyemera uvuga uti habaye ikintu bita evorushe evorushe ni ukuvuga ngo umuntu yagiye ava mu munyorogoto umunyorogoto urazamuka biragenda imyaka miliyoni na miliyoni bigeze ku muntu bikaba bivuga ngo noneho bigera aho agera ku nguge inguge noneho ibi umuntu kuko bijya gusa yego noneho umuntu arajya gusa n'iki rero ubwo bikomeze bizamuke uvuge ngo umuntu yari yagiye gusa n'imana niho havamo ibyo bintu byose kubera ko abantu imitwe y'abantu ni uko iteye nta kujya kugenda nk'ibyo byose kwemera amahame y'amadini n'ibiki byose nabyo n'ibindi ni nk'ibi by'amoko ni byinshi cyane rwose kubera abatutsi ni bande abahutu ni bande abaki hari ibintu byinshi ugomba kugenderaho noneho bakaba kubyumvikanaho iyo mutabyumvikanaho rero nta nubwo muzapfa munumvikanye no ku bindi nta nubwo muzaba uzahora uvuga ibyawe ndavuga ibye n'upfa ugende ariko ibintu kugira ngo abantu babyumvikaneho hari ibyo bitari konvansiyo abantu bakumvikana ukamuga ati twumvikane ko kuva uno munsi iki cyitwa gutya iki cyitwa gutya n'ibindi noneho kuva uno munsi twumvikanye ko umuntu kugira ngo bigende gutya tugomba gukora gutya na gutya nuko nk'uko babyita orudire sosiyare orudire sosiyare yanjye rero ntabwo ari iyikora iwawe nacyo gituma umugabo muri iki gihugu wakubaza ngo umuntu ufite urugo rwiza n'indi ni utaradivurishije nawe ufite urugo rwiza
nukwemera ko jewe ndandukanye nawe nawe ukabutandukanye nanjye none ariko tukavuga ngo kugira ngo tubane neza kuko uri umwana w'umuntu kimwe n'umugabo n'umugore banakubeshye ngo n'umuntu bamba n'umubare ubuze umuntu ngo ngo Imana yafashe umugore n'umugabo ibagira umuntu umwe wiki ariko ibyo ni pastor warizanye n'inundi wundi ntabwo Imana yigeze ibivuga yabivuga yeza ubundi se wowe ufite ubwenge buzima umuntu mwahuye ku ishuri haba inyamasheke cyangwa se inyamagabe cyangwa se Nyaruhengeri cyangwa ahandi ahari ho cyangwa i Burayi uhuye nawe n'ukuntu ameze uramanuka hano ukabona akagahanga naka iryo zuru ryawe ibyo by'abahutu na none n'abato nta muhutu ufite izuru nk'iryo nk'iry'undi umwe wese afite iryo undi rye umututsi nta mututsi umeze vundi ntawubaho ubu ngubu bugenda ku byombo mu bintu tekinoloji yaje ugafata iyi sura ya maronga unambaye ukayishyira kuri ibi bintu bita za google n'ahandi hose nta wundi muntu kuri iyi sura uzabona umeze nka maronga ntawubaho nimara no gupfa nta wundi muntu uzamera nka maronga ubaho ntibishoboka yewe nabi impanga babiri ntabwo uba wameze kimwe cyane imbaga zo zijya gupfa ari utuntu twizitse zihuriraho ariko si kimwe si ijana ku ijana ntabwo nirapfuye ari byo bita za telepati bituma umwe niba ahuye n'ikibazo akarakara bamba akagira umujinya cyangwa akantu akarira undi hari ukuntu kubera izo jinsi mwerenwe igifaransa gikamye cyangwa mwere mama ariko ugasanga harahati arakantu yumvise yego babyita telepati yego cyongereza ntabwo rero umuntu wese n'umwimerere umwe rukumbi nkeka ko n'umupasitoro cyangwa umwigisha umuvugabutumwa nemera ntazi uwo ari we yavuga ati buri muntu azivugira ibye nitugera imbere y'urukiko rw'Uwiteka cyane ntiwabura ntabwo imana izaguha imbere umugore ngo mwari mukundanye hoye kuko irabizi ko mudakundanye murakundanye ariko nimuhuza ntibitse kimwe ntuze genda mbere n'umugore umugore n'irongore yewe yatanze University Dar es Salaam ntazina se ntazina nyina uwo nguwo ameze yaba amaronga ate uwo mama yabyaye n'uwo data yabyaye akamubyara dukurikirana yarapfuye igihe ntabwo ndapfa nanjye tuzapfa n'ubundi asigare ubwo se ubu tumeze kimwe dute ubwo se twaba babwe yego mwarimu ntajya no kurongora ajya kurongora we njyewe na mwarimu mama we yarongoye twariganaga yarongoraga umukobwa twiganaga kera n'umwari burundu ariko umukobwa azi n'uriya muntu ko ari mwiza mvaga utamugira umugore umugore sinatekerezaga no kurongora waratekereza kurongora ageze ntekereza kurongora arata uwinzi ari kuri iye ntabwo ubu n'ubundi izi mfunguzo zanjye mukubise gutya mu mutwe nta wundi na nyoko ntiyabyumva nyoko nyine yababara atahubitiye umwana ariko uburibwe naguteje ntabwo nyoko ari bubwumve uri mu mutwe nyine ararakara kikira kizaza kihubitiye umwana cyangwa kimeneye umwana ijisho yego bya bindi by'abakobwa ngo uriya mukobwa ngo yantemye ariko ndavuga arabivuga arahandi abivuga bikumvikana ariko ubundi mu by'ukuri wenda atari nako bimeze umuntu rero burya ni rukumbi unique
ni rukumbi n'umwiberere abantu bahuzwa no kugira ngo kubera inyungu z'ubuzima je nawe kubera ubuzima twaba turimo hari aho twakuzura cyane tugakundana cyane tukanajyana kuruvu aho kujyana n'umugore wanjye umugore wanjye se tujyana he hari ibyo duhuriraho hari ibyo twemeranyaho hari ibyo tutumvikana n'abantu kuko turamutse tubyumvikanye ijana ku ijana yaba abaye maroga nanjye mbayewe ntabwo rero bishoboka no mu ijuru nabo niba ribaho umwe akayivugira ibyo ndibye none se ninaho jyewe bindyoshya kikadoseka bikansetsa koko cyari ibintu biza sa nitugera mu ijuru ibyo ntabwo sinihutira kujyayo ntabwo nshaka kujyayo nonaha ariko tugezeyo ngo tugasanga umugabo twagaburiye niba arindi cyangwa ngo imana ikatubaza umwe azivugira ibyo ndibye ni ukuvuga ngo ishobora kumubwira iti subirayo umugore igamusubiza umugabo agakomeza njyewe ngakomeza abana bajye bati papa uradusize ni cyane ngo nta no kureba inyumba ahubwo nta nubwo bambaza ngaho tekereza ubwo se wabibwira umuntu ugenda abyumva kuko nibaza ko byabaga yego ariko hari n'undi wakubwira ati niba ari ibyo rero njyewe imana nimbwira ngo winjirire ese uguze aho winjira ujya uzize umugore n'abana n'abuzukuru n'abuzukuruza n'ibiki byose n'inshuti zawe cyangwa se waduye ahubwo watekereza ko waranduye ubwo zo bizabigenza ibyo bitekerezo umeze gutyo ntabwo ushobora guhita ubyumva bishaka ubwenge buminuje bwo hejuru kandi ntabwo bishoboka ubwo bwenge rero imana ntabwo yabuduhaye niho abantu bagomba kugenda mu gihe abantu bagomba kubana neza kugira ngo babane neza murumvikana tumva rero ibitumvikanye ko bizajya bigenda gutyo ahangaha wihangane nanjye kureba kwihangana ni ikintu gikomeye cyane kwihanganira umuntu ukaba uzi kuri maronga nta wundi maronga ubaho mayiriya wikifuza ko umuntu afite abaporofesazi muri iki gihugu benshi si cyane ni bake ariko abo nemera wenda bavuga ngo utari ko porofesazi turakuzi n'ubundi wirata ndamaze ariko hari abantu bari wabwira ngo ariko buriya ni porofesazi uyu ntabwo ngo uweze kuri we igihe wowe ni ko ubibona ariko njyewe ntabwo kuko ushobora kumbwira gute ngo abantu umuporofesa yigishaga abanyeshuri butare umwana we yamwigishaga aramusambanyije akoze ibyo ashaka arangije aramwica gusa ubu ni porofesa bwane ariko icyo ni uko ariko mfateho kuko turi mu bihe byo kwibuka ibintu nk'ibyo byabaye yaba nari mu kabari nari kwibuka ibijyanye n'icupa yaba nari mu rusengero nari kujyana ni n'ibijyanye n'amakanzu uzi uranze abantu bavuga ngo amakanzu ubupadiri ngo abangirikani bambara gutya abamureperi bambara ibya girini bivuze iki ibintu biyumvikaniye gusa bakavuga ati twe goreperi tujye twambara utu tunuze tumeze gutya tw'icyatsi kibisi tumwe abangirikani wenda dushyireho udutukura twebwe abadive ibyo ntacyo bivuze ntabwo ari ingoshyo mu bive ibintu ni konvenshono n'ibintu abantu bumvikana bikagenda kuko iby'imana ishaka byo nta n'umwe ubirusha mundi ubuhanga yego urabyumva ashaka ndi kubyumva iby'imana ishaka ntawe ubirusha mundi ubuhanga ejo uzaba uri ujye ubwire ejo uzagenda guhuye na musenyeri uhuye na musenyeri ngo ni igihangange wifotana mu mafoto yereka abantu yereka nawe umushenzi no kubuduta no kutamumenye gusa ejo bundi wongere ugende akubeye ndahane buriya agakobwa icyo yashaka wowe ntabwo ukizi abwira ati n'abadusenga mwa tuze kuza nijoro kuki utasenga ku mpamvu akubwira ati reka nkwere kuko uwiteka akora aba arikorera kutubere kumva ariho arashaka kugira ngo unoge ariho arakunoza ntambaye kukunoza arakora ibyo ashaka kandi n'amaze birabubuza ejo niyo yagera ku gakwiteri ati reka gusengera ariko kujya gusengera niyisengera ubwe bibiriya yine bivuga neza umwiririre mwebwe n'urubyaro rwayo yego kandi njyewe nkubwire n'iriya bibiriya irimo ibitabo 66 amateka twereka ko hari ibyagiye bivamo yego hagasigara biriya ibindi byagiye he ibyo abagatulika bakubwira ngo andi magambo akoreshwa ntabwo akoreshwa kimwe na interpretation uriya papa uriya ukubwira kuriya yego
barakubwira ati papa yari mwiza ati ko yitwaga Retsinga agira gutya ari uwa ya papa mwiza kubera ko yaciye ubutinganyi unatigiye nta butinganyi nacyo birwaye unati bamwe bakanakubwira bati nta nubwo arega buriya papa irenga rikora si buriya nyine ndakudi n'ubundi ubundi se yari kugira kuri wese akubwira uko abyumva byumva nuko yabitekereje uko wamwimererewe umeze n'ibyo abanyarwanda n'abantu muri rusange bagombye kumva hanyuma reka tuganire n'ubundi mwatangiye mubikomozaho tuvuga ku ngo imiryango tuvuga ku ibyo by'amoko bantu badashaka kumva cyangwa se bigira ibitanya abantu ejo twaje tubiganiraho kuri WhatsApp turi kureba umukobwa witwa Aline n'umudamu ko afite umugabo witwa Bertara ari kuvuga uti yantemye abandi bati ni icyahore cyamutemye mu kwisobanura asobanura ati ngiye nkora n'umugabo rwose yambaje ati ko ndi umuhutu bazanyemera iwanyu logikoma ugendeye ku kibazo cyari cyabaye cyo yarwanye no gutangira yisobanura atyo akabanza ibyo ifite iyihe meaning ega nicyo nakubwira ga mwana we ntabwo njya numva neza aho ibi biganiro byawe ubijyana n'abagukurikira uko nabwo batandukanye n'ibitekerezo bitandukanye ngo njye bageze kureba aho bahuriza wenda ngira icyo mbivugaho ariko nk'ubu ngwaye urugero mperutse kubona agafilime k'umuntu w'umuzungu warwaje umugore noneho umugabo w'umwirabura wagombaga kumuvura araza umuzungu amubonye ko umugore ibintu biracika ngo ntashaka ko amuvurira umugore ariko nyuma aza kusanga ibintu bikomeye cyasaze rwose ngo ndi mwirabura nibyo mubwira amaraso tukoresha twebwe abantu binadamu yego arimo amagurupu ibyo bita ari gurupu usange cyangwa blood group kubera ngo iyi ni o iyi ni no ushobora gusanga amaraso yawe wowe nuko atambukiza baramutse ayakeneye naso nagire iwanyu mugasanga wowe ayo maraso nuko ashaka wowe nayo afite bakajya kuyashaka kwa Maroc cyangwa mu Bahindi cyangwa mu Bashinwa baraho ngaho cyangwa mu baboyi b'iwanyu kandi wowe wigiraga muri kaganga bariya bazungu ubona bariya bantuze bariya bazungu umva barakomeye cyane b'abaperezida bakomeye ahantu ashobora kongera ati akarwara bakamubwira bati bagapima amaraso bagasanga we ntayo afite bati arakenewe ya Maroc cyangwa y'umuboyi yari rwose iyo ni ikintu kikwereka ko ibintu bimwe turindiramo rimwe na rimwe abantu babifatira gutyo gusa kubera ko nta mwanya kubera ko nta bwenge buhagije bafite bwo kubitekereza ikintu kimwe so kumbwira ngo uri umututsi for example uba urugero rworoshye cyane fata umututsi muri iki gihugu ushaka yego njyewe birancisha bintera umujinya kuko birandya cyane njya ndeba amafoto y'abami ba kera ntawe urigeze mbona navutse ingoma y'icyami irangira ariko ndavuga ingoma mu butegetsi bwa politiki ariko urebe abo banyereka bamwe babaye abami b'u Rwanda mu mafoto hari aho ubona ari akoga mukorekore gafite igisuguri mbega ukuntu ateye umurebye ndavuga uko ateye buradi gurupe yayo nakubwira ko amaraso yose imbaraga yate ukamureba ukavuga ngo buriya marongo asa n'uriya kabureba kavuga uyu ni umututsi watiye nanjye ntandukanye tubututse yego urabona se nsa n'uriya kumva ndumiwe bati reka da ati uyu ni umuhutu ariko mubibwirwa n'iki rw'izuru iri zuru rya kanaka hari uwigeze witwa buri gihe umusore yamaye ibintu byinshi witwa Muhoriki mwese munyigisha ibintu mwese uko mwakabaye namwe abanyamakuru ntekereza ikintu kimwe nkahita nibuka ikintu ngo yagiye muri perezidansi perezidansi aho hantu ndahazi naranahakoze yego hashize imyaka hafi 30 tukigereye ariko ngo bakamureba
uko bamwitegereza bana bo bantu ntabavuka ngo bakabona umuntu w'umuntu ngo najye nkumva mu butu uwumva ntabwo ari bwo babona niba koko hari wakurebaga umwe cyangwa babiri cyangwa icumi simbizi abo wibaza yuko bakurebaga bakabukubonamo ubuhutu ntabwo babonaga rwose kabisa kabisa ntabwo bigeze babona niba baranabayeho ntabwo bigeze babona ahubwo yari abufite mu mutwe mu mutwe we icyo bita brain mind mu mutwe we yahageze afite ibibazo byo mu mutwe nyine ibitekerezo byinshi uko agenda akibaza ngo hari umuntu cyangwa abantu bamutekerezaho ibyo nyuma aragenda abikorera filime cyangwa se abikorera ibitekerezo arabyegeranya abiha icyo bita personalite yego nicyo rero cyabigize ariko ubundi mu by'ukuri ntasa na se ntasa na nyina ntasa na Marunga ntasa n'undi kutupawa itize gizagitire byabaga mu mitwe yabo noneho bakabishyira mu bikorwa ariko mu by'ukuri ntabwo ari ukubera uko basaga cyangwa uko abandi basaga kuko ufashe nk'abatutsi bapfuye ukabazana ukabashyira ku murongo ukavuga ngo yasa nani cyangwa barasa cyangwa ni bamwe ntabwo ari bamwe ariko bazize ikintu kimwe cyo bazize ni kimwe ariko bo ubwabo ntabwo bari bamwe hari n'abari barashwanye hari n'abarwaga hamwe hari abagiraga n'abo bishe b'abahutu ntabwo ari bamwe n'izo nterahamwe ntabwo ari zimwe umuntu wese ni unique ni kamere ye ni umwimerere ni inyoko ye inyoko ye ni ukuvuga ngo aho yavuye aho yaturutse kandi ntabwo wahamenya abusolutire ubu biroroshye cyane nk'ibyo byo kuvuga ngo kuyanjije ubwoko n'uwo mukobwa niko we yabibona mu mutwe we kuko yashakaga ibimurengera ikikurengera uragishaka nyine ukacyagaza ukakigira neza ugiye mu gihugu nka Tanzania nabayemo nubwo biriya mu bihugu byinshi cyane utiriwe utavunika ukabaza umuntu uti wowe witwa nde kuko bose ntabirabura ni nk'abanyarwanda ni nk'abazambiya ni nk'abatibazo uti witwa nde akubwira ati nitwa Mwakasonda wowe uti Mwakasonda wowe njye nitwa Mwaburavo wowe nitwa Mwene Songole njyewe Marunga mpita numva ko aba bantu ari abantu bitwa Abanyacyusa bakomoka muri Cyusa Land Abanyacyusa iyo za Zambia umwe tuyu muntu yitwa Bugiko undi tuyitwa Batibo undi mpita numva aba bantu ni abantu bagomba kuba ari abasukuma bavamo sehemu za Sengerema cyangwa sehemu za Mwanza nuko mutuma abantu rero ni waba aho hantu uhita uhabona geographically uhita ubona neza aho bakomoka igihugu cyabo cyitwa Sukumaland bariyo ugahita wumva babita Abanyacyusa aba Masayiland bariya bacagarende bavuga indimi zitandukanye kompletere nk'ubu biragoye mu buzima kugira ngo bibanze abamasayi urabona uko tumasayi tumeze utwo mu mujyi wa Nyarugenge uriho ibimasayi bifite urudo bingana gutya bimeze gutya by'ibisore ntabwo bakunda kuboneka kuko hino zabo izo nshinzi ni kosa birahita abasukumu bazana ni abasore b'ibihangange koko ariko abanyarwanda uyasanga b'agasore kangana nawe nange uri umututsi cyangwa uri umututsi ugasanga uwanjye uyu nguyu ni wa Maronga kuko ari Maronga ngo ni umututsi mva da undi ni umutu ni ibintu kandi baravuga ururimi rumwe amazina yabo ni yayandi ni Bahabimana ni ba Semugeshi ni ba Niyonsaba ni ba Kabirigi ni ba ahubwo ni mvuga ngo ngende nitwa Maronga ntibaza n'umwana wajya ati witwa ndetse nitwa Maronga ngo Maronga batuye uyu ntabwo ari uwacu kubera iki
kubera iryo zina koko kandi koko n'abari rya siri nyarwanda je mu narikoresha ahantu nshaka gukorekana ko ndari umunyarwanda bituma bidani mimi n'ibyo maronga bana acana mimi bwana mimi ni maronga pacific tena mtoto wa kisukuma bana we wacana na mimi bana umugabo yandeba ari umunyarwanda byabaye wari ku kibuga kindege umuntu yangambane ati muri indege harimo mu tutsi w'igenzi muri 90 na muri 85 nigira iburundi arimo barafata ndabarahira yego ndabarahira pe babimenye ko ari giye w'imbayote abana babanuza bari bahari bitwaga bake baba ubureshe bw'ubutugoferwa barabwita ku nyari bwo babita kuvuga simbyibuka noneho baravugarika ngo bite ngo uyu mututsi wabwiraga ngo uyu nguyu nari ngiye no kumuvuga uvuga barahari acyahari ngo uyu batubwiye ntabwo nasemaje gutyo ndi kawusha kabisa hari umusore nkawe unasemaje ibi nyinshi abanyarwanda namna gani kandi ibyo bavuga ndabyumva yego batibari wangawuri mututsi cyangwa utundaya mini mutwa bwana bakumva bakajya rundi tunukane nzi ko mutwa bivuga ko ari sinia ako bwo we mutwa bwana ndabashije mvuga iki twaire neza kimwe kindani kandi kuko nicyo mvuga abantu bati yatuye kuko n'ukuntu nifata nigeze iyaba wowe cyangwa yaba ubungubu bari kumfata kuko nari gutitimekaho gatoya ntibarambitanye kwenda bonye ko batatara byo kwizigirwa ariko iyo none bonye ya mima tusman ariko bikubitira no ko naba na batanzania twazanye na pilote wari budege kuko nabaze igihe kinini cyane banjanye ahantu bareta bagatwara yako cyuka kidege na nigeze no kwadiritira wa protocol ya leta y'urwanda ngibyo ibintu ndagenda kandeba ahubwo hari bo bapfungiye ntiyagira ugira afunge turere eh bari ko bitagaza so ari bindi abantu bagenda ba no kubisobanura n'ikimwe no kubisobanura ukibaza mu bisobanuro iyo fuba cyane ko kubyoroheje ukavuga uti ndi umunyarwanda oya nibyo koko iyo filozofi ni nziza ndi umunyarwanda ntawe utayishyigikira ariko tugerageze no gusobanura twereka abantu ko umuntu abantu babana kubera kumvikana ushatse kuvuga ngo abanyarwanda bane bavuze ati abana bashaka umunyarwanda yarazi ubwenge abana bashaka n'udashaka ko tubana nabo tubana ntidore kuraneza ni ukuvuga ngo tugomba kumva neza no gusobanukirwa neza abana n'abuzukuru n'ibiki bigasobanuka ukumva ko abantu babana kubera ko ushobora guhuzwa n'umuryango ariko niba tunava indi mwege nawe nyoko ajya kukubyara na so bakubyara so na nyoko ntabwo bigeze bambaza ubwo gitangaje njyewe na so ajya kubyara na n'umugore we ntabwo bari bazi ko ari byo uzava igitangaza namenye nuko namenye umuryango muri genocide hari habayeho ngo nimari bita kwihutuza niba ari kwihutuza sinzi umwe muri bo yari yatanze amafaranga ava muri icyo cyiciro 94 baramwica abandi basigara oya kwihutuza byo ni ibyo ndiho nkubwira wa mwana we nuko bifashe umwana nyine umunyamakuru ntabwo bitekerejeho cyane kwihutuza by'abaho ni amateka nibyo nkubwira kwihutuza nuko n'ubundi ni no kubatizwa ni no ubundi yihutuza gase hari ino yahinduye n'urwara rwe ntiyaruhinduye ee n'ubwanwa narigiye kuvuga ngo ntaryarenga hari n'ibyo babwira ngo simvuge irirenga ngo ryanga ngaho nivugiye ubwanwa bwa hano uvuze ngo ubwanwa bwa hano dore ubwanwa bwo kukananwa dore ubu babwita ngo ni ubwanwa
kandi ni kimwe nibi ibyo kabyimiti nicyo kimwe neza uzije ibinyiri bimera ku mutwe ibi bikamirwa kuganarwa ibimera hano uramenye n'ubwira uko babyita ari nibimera inyuma handi ariko nicyo kimwe se je nago mbizi hanyuma reka mbaze kugira no kuzuza ni nk'ibyo byose kandi nabatijwe je mvuka kamera yanjye nambwira hino yego ugenda yibuka mu myaka n'ibiki no kumenya ubwenge kugenda mbona n'abantu bamenya ubwenge nk'igo mutwanga ejo babihindura ejo nkaba ndavuga ikinyarwanda gusa nakugera muri Tanzania nkigira igiswahili safi ngahindura n'amazina ubu wakubwira amazina nahinduye ntabwo ushobora kubyemera amazina yanjye ni menshi cyane ariko ntabwo ntacyahindura ariko ku bantu arahindura kuko ndagira nkabwira nti nayitwa Maroka aca na mimi abantu bose nkaba mbagize ntuze nkigendera nk'uko nabigeze hari abana agira ndora hojya kugira imana ndumvesha ndukuri kwa mungu ndumugore ndabutaka abyeye yego ino no kumuna kumva ndundi muntu ariko ntabwo ari umuntu ni wa wundi nubwenge nakoresheje no mutwe nakoresheje ariko nta kintu cyahindutse yego kuko nako wabwira njye nitwa ganyami abana twa Danieli twa Jean de Dieu bino madini na yahindura ubu se cyo ni impindura idini nzaba mpindutse iki ase ari ya ari abatutsi wa idini rya n'ubu ngubu wo uvuga ibyo n'ubu ngubu ikintu siyasa cyangwa politiki bari bakora abanya politiki njye nemera ni ibyo kubwira abantu ukababwira utuva mwabane mwigwa mu byondo mwigwa mu manjwe atagize icyo avuze ntacyo abamariye kuba umuhutu ntacyo bikumariye no kuba umututsi ntacyo biri bukungure na gakimwe ahubwo reba ibingibi ubundi abaswahili bavuga neza cyane barakubwira ngo undugu si kufanana undugu ni kufana undugu si kufanana undugu ni kufana nubwo ngo umuvandimwe cyangwa uwawe si uwo musa n'uwo musangira yego undugu si kufanana undugu ni kufana Yesu ubundi aramutse ari muri undi muri umuja wawe cyangwa ari mwene wanyu aramutse ari we ariko ashaka kukwica ukihurira n'imbwa cyangwa inkende ariko ikakwikundira mukikundanira mukibanira ikajya ikurwandaho ikurwandaho ikurindarira n'uwo mwene nyoko ushaka kukwica ubwo umuvandimwe aba ari uwawe aba ari niyo nyende mwahuye nanone nashaka kubaza wavuze uti ari ne yabivuze uwo mukobwa cyangwa se uwo mumama agira ngo abone ingingo imurengera kuki wumva ko cyangwa se kuki wakumva ko kuba yabivuze byamurengera cyangwa byumva niko bimeze yego niko bimeze niko bimeze impamvu biri mu murenge ni wowe reka nkubwire wakana yego wenda birashoboka ko umwana w'umunyamakuru bawishakira n'ubundi warasinze ngo bagukurikira banganiki ariko bazakubwire nzi ko hari benshi batanakuze hari n'abatanze kufite izo nyinya cyane ariko njye nazibonye nanjye nabyo ntabwo njya nzitegereza ariko ubu ngubu wowe haje ikintu cyose kirwanya inyinya waba victim yes hari ikintu kiri mu guhahire ari ukuze hahisha wadanyibuka se wadanyibuka ko nari cyo wazikuboneye ntuzirebe ho njye nazibonye yewe birashaka kujya hariya mu kirahure wirebe ariko genda bibona n'undi wese arabibona hari uwazi gukundira hari uwazi kubagira ariko se zimaze iki ariko nawe ukazirisha biramutse hari ukuntu umujyana ahubwo utangire hakiri kare cyakora ntuzamenye yewe mbere maze tuhoreye icyo w'imana itampaye igihe nanjye icyo nakoreye wapi kabisa nibyo mubwira rero uwo mukobwa uko umwita wese sinshaka no kumenya uwo ari we kuko ni benshi benshi nk'abo ntibabaho iyo ye yarongwe n'umugabo bakundana sinarimane yego barwana sinarimane ariko bituma ndangana kubacira urubanza ariko ngira kubwira muri rusange uko ubwenge uko umuntu kamere muntu imeze niba yari uwo mugabo ari cyo bapfuye icyo ari cyo cyose uwo mukobwa yagombaga gushakisha nawe ikimurengera ngo yerekane we ko ari mwiza none hati iki kigabo atangira ku byo abanyarwanda bose bazirukira bavuze induru batazi n'icyo bivuga ati nureba se turabahutu nuko babaye undi nawe ati sinakurahiye ati dore kuko ibyo ngibyo birirukanka biriho kuvuza inzogera
yugiye mu bagaturika uka padiri gusa yidiyo yaba yasaze padiri asaze akirukanwa akajya hejuru mu munara akavuza yaba yita gutya nzogera yanzogera akayigira gutya abakirisito bose bo mu birambo ubwo nuko ariho neza kera n'umwana baza birukanwa ngo misiratagiye misiratagiye te ko ari padiri asaze ariko bishoboka niyo ari ku nyundo mirambo ya Karongi mirambo bya Gashari ntabwo ari mirambo ya Karongi ibyo nibyo mugenda muhindura nibyo nkubwira byose ugenda urihutuza ukitukuza ukagera gute ibyo ni tahantu bikugeza nayo umuntu wagombye kumubaka ari umuntu gusa ariko rero padiri yasaze asohotse yirukanka mu buriri yasatse yarwaye depression mu bireze cyangwa za Mariya kwa depression cyangwa yabyangije schizophrenia aje yirukanka jugujugujugu agira gute gusa abantu bose baraza birukanka ababikira bati harageze ati bisa sabudari yahehe padiri yasaze bakubanjwe bakubanjwe bakaza birukanka hano ukavuga ngo kiti abantu ntabwo umutwe w'umuntu na kamere muntu ni ibintu byo kugenda n'uwo mukobwa n'uwo mugore yarebye ibyo abantu bumva vuba nkanjye ntabwo yabibwira ngo mwemere nibajye babyumva vuba n'abanyarwanda abanyarwanda nk'uko yabibwira nibyo Kagame yigeze kunsetsa cyane buriya perezida Kagame ndamukunda nacyo gituma ugiye mubona mu bintu byinshi bidasanzwe ntabwo ntigeze mubona mu bandi ba perezida n'ubwo nabaye mu bihugu byinshi harabo nagiye mvugana nabo rwose nkaganira nabo nkiri muto rwose nigeze gucobera Michel abitwa ba Julius Kambarage nyerere fantastic Museveni ndakuzi cyane rwose muri Tanzania n'abandi ngo noneho nabaye na diregiteri wa porotokole nkuze noneho hari abo twagiye tuganira abitwa ba generali Manitu Manitu rewo muri Mali n'abandi hafi ariko icyo kubwira abantu burya abantu ikintu gikomeye mu bantu ni ukugira ngo umuntu agire umwanya wo gutekereza arebe ngo umuntu ni iki amenye ngo abantu ni iki noneho rero ureba iby'abantu benshi bari bwumve kuko ari gushaka kubwira ariko nkanjye aje hano ndabwira ntari ku bundi bantu koga ibyo yatekereje bimbwiwe ni iki ntabwo yasubiza abantu bihutira Yesu ngo yigeze kwiyandikira hasi bamuzaniye umugore w'indaya baramuga ati uyu mugore yasambanye none ngo Yesu arabareba cyane yifatira ikaramu n'ubwo afati bareba ari ikaramu niba ari ikaraye icyo yakonfasha z'inkizi inkuru niyo ningenderaho ngo agira atya abantu bari buzuye aha ngo yagiye kongera kureba nk'uko nkureba bose bagiye ariko kuko yarabwiye ati ariko utamu utibigeze akora icyo cyaha nta muteri we kuko yarabarebaga agasanga bose nta bashinzi ahubwo uyu nguyu ni uko ari ufashwa igisambo ni igifashwa ubu hano hari abantu bigira ntujya wumva se abantu bajya kwigisha abandi kigisha ngo ari igisha intore intore we akabigisha kuko umushenzi ni umutetse umutwe yatetse umutwe kandi arabizi azi icyo ashaka warangiza ukamufata bamufatanye indonke cyangwa amafaranga cyangwa ibiki ati dore izi niyo za dore twavuga abandi nawe yari umwicanyi ruharwa ariko ko agishaka inyungu ze akareba ukuntu abigenza abantu rero bisi bararushya wa mwana abantu bararushya bishaka kugira ngo koko burya nicyo gituma mu butabera abantu bagomba kwitonda kugira ngo ubutabera bube ubutabera koko kuko n'abariya bajuje nabo buriya uretse umwe agaca urubanza yagendera ku mategeko yego nibyo ariko hari n'aho ka muntu kandi ka muntu n'umutima we hari ubwo yayoba nicyo gituma ugomba kuba ari nk'ababiri batatu bakajya inama bati wabyumvise ute nabyumvise rya nabyumvise nk'igiko ikibazo cy'uriya mugore n'uriya mugabo ntabwo umwe akubwiye ibyo undi akakubwira ibye wowe wakandawe ntabwo wahita umenya ukuraho kure cyangwa ngo umenye ugiye umenya aho kuri kure hari ukuntu ujya nishongoramo gakeya ajya akora umbabarire ariko nta mbabazi gusa ntabwo ushaka kurorera mbona muri aba barasa na gukoze iki hari ukuntu ujya nishongora nkareba nkavuga ariko imana yangiriye neza ni ukuri genda reba ndakureba perezida Kagame ati ndakureba
Nuko abantu bamwe nagiye mbona ukuntu babaho n'ibintu bigiraga iminsi irabatamaza iraberekana ugasaza uri imfura kabisa imfura kuduka hari abantu benshi bagiye bavuga uko bashaka nta mwanya wabyo bafite icyo gihe byarababazaga ayo n'ubu ndabibuka ndaseka ayo bigiraga ibiki abantu bigira ngo kuko abantu ibyo bita kwishushanya yego abantu ubundi bagombye kujya batekereza ibyo bakora akumva ko ari unique yes akumva ko nta bwoko ubu n'ubu ngo ari mu bwoko ngo bw'ikindi kimwe gitangaza ndi umuzungu ndi umunyamerika ndi umututsi ndi umuhutu ndi umuhabeshi ibyo mu by'ukuri wabirisha rimwe kabiri wanabyicisha abantu wenda hari nabo wabyakiza ariko ukuri ni ukuba ifura ukagira uko umutima wawe ukumva umutima wawe nama ugatekereza kure ukareba imbere ukabera nka yandirimbo y'abaporoso ni mucyo turebe imbere ni mucyo turebe imbere ukareba imbere ugategereza igitondo umeze neza ukorera mu mucyo nk'aba ayindi y'abadeve nayo ati nshuti jya ugendera mu mucyo woye kurira ndakunda cyane ko aririmbo madini mwaragenze ntabwo nagenze mu madini ibyo ni wowe ubivuze wa mwana we umusore ntabwo nagenze mu madini ariko mwagiyemo ntabwo sinagiyemo nagiye njyewe kubera ko nibyo mubwira ko imana ikora ibitangaza narebaga abantu bakambwira ngo njye nitwa padiri kanaka bamubwira bati njye nitwa padiri nka jepari simenzwe ati wa mwana we twakugira umugaturika nuguteze ati reka tukubatize agafata utuze akagira gutya ubwo nkaba mbaye ijanduki nawe kugira ngo ngomba kuramuka nkabigira gutyo ko ntakunda ejo nagenda ngahura n'undi w'umupasitoro arabizwa ngo babaye Elizafani w'umuhirika umwicanyi mu mutwe we ni satani ariko rero akabwira ati wino soko y'umugisha ntebera ariko najya hirya nkavuga ni hakumbe urugiye kera sha nagenda ngahura n'undi w'umuporoso ati njyewe nitwa twagira Yesu Misheri kanaka ibi ngibyo ntaho bataba abandi ati njyewe nitwa umuntu ntawe uzi isura usubiza igihe hanyuma rero ubwo ngubwo kuko mwari mubivuze mutiwe na nibyo biri bwumvikane mukumvikana kumva ko hari inyungu byaza kugira cyangwa no kugira ikibazo cyumvikane kukira ibyo ahitamo kugira ngo ikibazo cyumvikane mbona kukira ibyo bize imbere bigahitwamo kugira ngo ikibazo cyumvikane nibyo wabwiye niyo kamere muntu niyo kamere muntu we ari umugore yakoze amanyanga arabizi neza arabizi neza ariko sivuga ibyo ari byo ibyo yavuze ariko ashobora kuba arabizi neza ko uriya mugabo atigeze amutema atanigeze anabigambira ahubwo yarakaswe n'ikirahure ariko kugira ngo uriya icyaha kimuveho ibyiza ibibi bimuveho bijya kuri uriya ati yarangije kandi yarangije ko ari umuhutu babyita scapegoat umugabo nawe ashobora kuba koko yarashaka kumutema nabyo byashoboka wayinote ko ntari imarize
ariko akavuga ati ino rero ko bacitse ikamyitirira kirahuri ariko ikiza muri ibyo byose muri ibyo byombi kugenda n'umwe nzi nta nuwo mburanirana n'ubwo bikeneye nta nuwo nzaburanira kinzaburanira ukuri kugeza gupfa yego kandi imbere gupfa ibyo nakoze bizajya bibyerekana après tout les faits sont têtus fande safi sana après tout les faits sont kuri n'ukuri facts are facts yes ndabivuga ya ni hari ukuntu abantu bagomba kumva ukuri kuri bakagendera mu kuri bagatungwa n'ukuri kuko n'ubundi ibi byose nyamukaje kubera abantu ni vanite ni binakujya na kupita tu ushatse wabimfura kandi ukabisazana yego hanyuma wenda ibyo byari bishize turaza kurebera hamwe dusoza ikiganiro dufata conclusion no ku yindi ngingo tugiye kuganira Arusese wagina arekuwe asabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika aciye muri Qatar agezeyo ejo bundi nabonaga mu binyamakuru handikwa ko filime ya Hotel Rwanda igiye kwerekanwa sinzi igice zerekanirwamo muri Amerika bivuze iki muri politiki cyasabiraza gusigasura ki kuri ba bantu bose bavugaga ko agiye kuri pressure yashyizwe ku Rwanda agiye ku mbaraga z'Abanyamerika zasanze u Rwanda rudafite imbaraga zo kurwanya za Amerika yoteri ni yaza kwerekanwa kandi igashyigikirwa n'ubuyobozi bwa Amerika biraza gusigashusho kimu muri politike yaba mpuzamahanga cyangwa se ku yacu twebwe nk'Abanyarwanda ega nawe niyo uvuga ngo twebwe nk'Abanyarwanda wowe ukishyiramo urono ugashyiramo ukakishyiramo gatebo kamwe na baronga nabwo uri umukinga kwebwe nk'Abanyarwanda Abanyarwanda mwese si bamwe umugabo w'inshuti yanjye wapfuye tuga bose ni bamwe ntabwo ari byo ntabwo mwese muri bamwe Abanyarwanda muri abo Banyarwanda nyine harimo ba rushesabagino benshi nta mwe wenda ngo sinzi kuri harimo ba rushesabagino benshi harimo ba baronga benshi iyi filimu for your information hariyo kuri stade hariyo sinibwo ni mu mwaka niba ari muri 1990 kagahe mbere yuko rusese abagenda agenda sinibwo ari yaragiye niba yaragiye yari amaze kuyivoti baje kuyi projecta ya kuri sana hari nijoro ndabyibuka nunda hano nicaye iyo filime ya rusese abagenda iyo filime gusa yagiye ihinduka noneho ivamo siyasa ivamo na siyasa zikomeye niyo hoteli ubwayo nta hoteli Rwanda iba yakagombye kuba hoteli de mirikorin ariko ni ibintu nibyo mubwira buryo iyo umuntu w'umunyabwenge ubwenge bw'umuntu abantu ni igitangaza agenda bimwe abigoronzora ibindi abigushya ibindi abinyurusha ibindi kugira ngo agere ku cyo yashakaga buri gihe rero ntabwo ariko bikorwa kugira ngo agere ku cyo yashakaga hari igihe bigera ku cyo atashakaga hari igihe yibaza ngo biragera akagenda ashyiramo gutya agira gutya ashyiramo ibi n'ibi yongeramo ibakuramo ibagera n'ibi akibaza ngo biri butange iyo we ibyo bitaba master plan yes ariko hari n'abandi bandi iruhande aho ngaho baba bafite izindi nyungu zabo kuko ntabwo abantu bagira inyungu zimwe bose noneho nicyo gituma nka rusesa abagena noneho nk'umuntu mwene kanaka yagombye kuba ngo njyewe uruhare rwanjye muri ibi bintu ni uruhe kuko filime ntabwo ari bimuntu uruhare rwanjye muri ibi bintu ndashaka kugera kuki ukuri guca mu ziko ntigushye ahantu kuri he akakwerekana niwe mubwira wa mwana wigewe nawe uzakira bose mubwire umurage pe uzagira wowe uburi ushobora kuba ushakisha amafaranga ushakisha ibintu indege nk'iriya wongeye wumvise wayibona ariko uko bipanga ntabwo ariko necessary bizagenda ariko igihe hari ukuntu bizagenda uzanezerwa niwiga kuvuga ngo nk'uko uwo mugabo rusesa abagira ati njyewe dore ibintu bimeze gutya nabikoze gutya
ntabwo ariho arasenya aharubaka akagenda akomeza atsindagira hamwe hubaka rwose mu mutwe no mu mutima ya mu bwenge bwe yagenge gutyo none ibyo yumva bimuha inungu z'imiswa yongera mbi ni imiswa izo yumva inyongera mbi z'imiswa ntacyo ari imisuha nyine akabireka akareba inyungu za nyazo zidashingiye kuri we wenyine zishingiye ku muryango we zishingiye ku izina rye ryiza ishingiye kuri sosiyete cyangwa se igihugu ishingiye ku banyarwanda kuko ni umunyarwanda rigashingira no kuba yabibiligi wenda niba ariko akora mu mucyo bigenda neza ni nacyo gituma ngiye kubwira ngo iyo ukora neza ukabigira ntabwo wiri guhangayika cyane kuko njya mbibwira abantu nkanjye ubu kamere y'umuntu cyangwa se iby'umuntu amenyereye menyereye kwandika menyereye gukora ibintu kuko nta kazi ka politiki nkora cyangwa akazi kandi kamba umushahara maze imyaka hafi 20 nkorera ubushake kuva muri 2005 ariko narebye nagendeye ku kintu cyoroshye cyane cy'umugabo w'umutanzaniya witwaga Akukweti yaje hano muri mu badepite baza hariya noneho umugabo w'umudepite wayoboraga inteko ishinga amategeko navuze izina cyangwa urashaka mukubwira niba ubishakaga namukubwira mutubwire nta kibazo yitwaga Ruferede mukeza mfura ubona ririnye kumuvuga ariko badari ubwo ari gutinya ni uko gusa hari igihe bimwe na bimwe ntabwo ntibavugirisha ntabwo byose mbibona none abwira uwo mugabo ati shikamo shikamo ni umuntu mutoya ubibwira umukuru none uwo mugabo arareba kuko yari ari muzi aravuga ati mweshimi apa moja na shikamo hiyo sikubari nubwo ati nyakubahwe nubwo unamukije mu cyubahiro ariko icyo cyubahiro cyawe ntacyo ushaka kuko yumvaga nk'umwana ni nk'umuyobozi cyangwa nka perezida cyangwa undi muntu mukuru ariko akubwira ati nyakubahwa wamenya ujya warigitira abanyarwanda bavuga ngo warigitira wenda nka meya aje akambwira ati nyakubahwa warunga kinda abe numva ari icyo numva ari umuyobozi kugira ngo abayobozi bose none izo zindi nyakubahwa ariko nka prime minister uriya yitwa Ngirente nawe nabonye nk'umwana nawe uzi ndeba amateka ye kumbe muri n'ubundi ahubwo njya utangira gufungura i Butare yunivasite nakoraga muri perezidansi wari umunyeshuri afite imyaka 50 yuzuye neza ambwiye ati nyakubahwa warunga ntabwo byantangaza ariko na perezida Kagame abwiye ati nyakubahwa Maroka reka ndabwire nka fande reka namenya nyikira he ariko icyo nakubwiraga ni uko amaze kubivuga amaze kureba ukuntu ibintu byifashe numvise mbabaye njyewe nta muntu wigeze abimbwira yego numvise mbabaye kuko nari narabyumvise na mbere kera Bizimungu Pasiteri ari perezida avuga atari ku porofesa uzigisha abo bantu igiswahili bavuga ngo yari abitwaga abana y'inzira ahubwo yuhari n'abandi numva koko igiswahili hari ukuntu cyagira akamaro mu rwanda rw'icyo gihe ni nyuma yaho nyuma byaje no guhinduka koko u rwanda rujya muri east africa kandi n'itegeko ariko ndavuga ni ntagize igiswahili ariko ndabikubwirira iki si ibyo ngibyo nari guhabwa urugero nubereka ko hari ikintu iyo ushobora kubikiramo ikintu ukagikora ukumva uko bakitabira siko wabyifuza biragenda bigura urege ku mugani kumva ndababaye avuga bose ko numva ashaka gushyira imbaraga kandi ko ntawumvimba nta mafaranga mbaka kuki bitihuta kuki bitagenda kuki bamwe batabyitabira abatakizi kandi kibabaje nibo batabyitabira cyane ariko n'abakizi kuki batafasha abandi ngo kigende kihute wenda ariko ubwo niko mbanekereza njyewe nka mwene karira ka rindiro ka rubasha muheto niko mbabyumva ariko abandi wenda siko babyumva kugira ngo avuge ngo ariko hano turi mu bintu byo guteza imbere abahanzi twandika ibitabo
kabone ariko abo bantu kuki batanga batabiteza imbere sindi umwana w'umunyamakuru giherutse kuganira ejo bundi ambwira ati bya bitabo byawe by'ibisakuzo bigeze he ko nanditse ibitabo by'ibisakuzo bitanu ntawundi urabyandika muri iki gihugu ntabwo ari ukwishobora si ukwira atani ni ukuri niko kuri guca muzika ubwo nanjye duheruka ndi kubisoma niba warabishyikirije ku bandi bazabisoma niba ukifite asimbiye nibyo nkubwira ariko navuga ngo ariko ibi bitabo mu Rwanda ko hari abantu benshi nakekaga ntekereza ko ari imfura kuki batamfasha batagashyiramo amafaranga hariya bigasohoka ku bwinshi rwose kuko ni ibitabo ntabwo ari uko nabyanditse gusa ikigo cya leta gishinzwe uburezi cyitwa Rwanda Education Rwanda Basic Education n'abatekinisiye babo nakoze bya bindi abanyarwanda bakora ngo ni ukwinjirira umuntu ubundi reka mbaza ariko si ukubinjira uyu mbaza uko ushaka reka mbabaze kugira ntibigere aho muba mwateganyije kugera ni mwebwe mudakomangaho mwagakomanze cyangwa wasanga nyine mubyandika ntimukomangaho mwagakwiye gukomanga kugira ngo ibitabo bigende cyangwa murakomanga nimwumve bakomanga hisha nabazaga ubaye uri umunyarwanda koko uri umunyarwanda kabisa ko arahasha wowe rero burya rero ntushaka kujya no muri laboratwari cyangwa ushaka ko ibintu bimeze nkawe unyeretse ko uri umunyarwanda koko abanyarwanda no muri hari imico y'abanyarwanda abandi batagira akabaye ibiganiro by'abanyarwanda buri gahugu n'umuco wako niko bavuga sinzi igituma byita gahugu kuko bitaba igihugu buri gihugu n'umuco wako ariko ni uko nabyo nibo ni umuco nacyo bivuze icyo bivuga waba abantu bimenyereye utuntu tumeze gutya ntibashaka gupanuwa mu mutwe none ariko icyo mubwira aho gukomanga ni hehe rero uri umunyarwanda ari abanyarwanda bazi ubwenge bana ubwo nawe uri umwana ariko urabye uvuga ikintu nanjye nibaza ese bakomanga ariko nkongera nkavuga ngo ariko gukomanga menya hari ibintu bimwe najya nshobora muri 95 mbona muri perezida wose nicaranye n'abanyarwanda ntabwo ari ibintu byinshi narinzi umugabo arankandagira ankandagiye nigiza hirya ikirenge nari yanaguriraga kweto nyine n'indi akamuntu nari mfite arongera nawe mukubwire ikibazo rero ntijya kuvuga abantu hari n'igihe mvuga ariko wenda bisi arajya bagiye bandukana bazabwira nabo bakubwire kandi iyo bari kuza biyorera gusa bakabande ariko nawe nabwo nari kubite nawe narangije aryurwara aryurwara nubwo ariko wenda ibiti wane kumbe ngo yari wacira barenga amarenga ugomba kuba uyazi yego amarenga ndayazi abana ba samusure bavukana amasunzu wese ni umunyarwanda urabyumva ngiye icyo gihe nanjye nabaye samusure ubwo n'abana banjye ko nari bari baravutse ubwo bo nta amasunzu bavukanye yegore sore ariko uwiteka arabikora sore icyo nkubwira ni uko mu by'ukuri ntabwo atari ukumenya aho nkomanga ni uko ngira ngo rimwe nabo nkomangira ariko se ko baba babizi umuntu uzi ko aje mu rugo iwawe uhenda mubona ko ari ku irembo kuki utegereza cyangwa ku muryango kuki utegereza ko akomanga kandi umureba ko ahagaze ari we waje kureba uramuzi uzi ko ari we waje kureba kuki utegereza ko akomanga kuki utavuga uti karibu yewe n'amaronga iyo umbonye uturutse hariya ugeze uko mbanje waje mba nguhe ni karibu usanga karibu nawe wambwiye ngo karibu kuki ushaka ko nkomanga hari n'ahantu udakomanga erega kuba uvuga uti ibintu biri ariko wigira n'ikibazo njye nta kibazo ufite rwose bibiliya iravuga ngo mwiririre mwebwe n'urubyaro rwanyu none wowe akana we nturanabyara nturanarongora urumva wowe iririre gusa iby'urubyaro rwawe mubyihoreye gusa nanjye ibyo uvuga ndakumva umenya nkeneye abantu bo bazi gukomanga bazi n'aho bakomanga cyangwa se umenya ahantu abantu ukenera banywera ikawa
bikaguha amazowezi bigatuma mu mutwe imitwe y'abana itekereza kure kandi bikabarinda gusuhererwa buryo abana benshi uzarinda umwana ubona yigunze ubwigunge n'ikintu kibya mu bana biragatsinga no mu bantu bakuru ubwigunge n'ikintu kibya nako ituma ubona buryo abantu bamwe bava nk'ahantu akigira mu kabari agiye kwicakira uwo baganira gusa abantu bakuze batangiye gukora nkato nabwo bayumva yishaki yewe rwose nubu barambwira bati professor bari abana barabakishije rwose bandi ngo ba Rubere Rubere uhe ngo kuri Baraka muri TV Baraka kada gute se ati nabo barakije ariko bagomba kuba winjiza ibifaranga kuganira TV Baraka sinzi ibahe TV Baraka sinzi ngo ni yande umuntu uzi n'umwana twa Rubere ugiza hano usakambwira ati professor ndaje Haruwe bitwa arabana bitwa bakasiye epizo arabana bitwa bakarinisha bo arabana bitwa cyane batuje kuza kuganira na professor Baro karibuni sa ariko se nibaza ko ari wari wabe faraga dari rimwe musa ariko ubona faraga fite ya ya faraga ubwo nta ndugwa na bitariko na nayo ngo oya kansa oya mara mara ndugira kibazo ariko gusa ni byo bikoreka biragarwa andi twatangiriye imyumvire y'abantu imitekerezo y'abantu akenshi biganisha ku nyungu zabo bwite nibyo ngerageza kurwanda jyewe yego ngerageza kubirwanya kuko nashaka inyungu zabenshi kuko kuri jye inyungu zanjye bwite naziciyemo mura n'ibibazo byinshi ndi umwana muto ndakura ngeza ahantu rwose iyo myaka nkubwira maze 18 no bwitage kabisa yego ariyo Kigali Public Library natangijemo Kiswahili kona igezemo ibitabo hafi 500 naratangiye ku gitabo kimwe cyanjye nacyo niyandikiye maze kwisha ibyo byose nagiye mpabwa n'abantu baba professors ibi mu bice bitandukanye ariko nkabyishimira ntabwo nigeze mbizana muri iyi nzu yanjye yabijyanye hari iyo mvuga ngo ndandika ibyo bitabo cyangwa ibyo bya bisakuje birumvikana ko abantu b'imfura babigiramo uruhare harimo mu minisitiri ejo undi yanyandikiye mesaje nziza cyane rwose numva ndishimye n'ejo bundi usibye ejo rwose naramwandikiye abwira ati ni byiza cyane ati oh congratulations professor ariko aranambwira arenzaho arambwira ati ariko niba hari icyo nagufasha kugira ngo bigeze ku bantu benshi uzabimbwire ngerageze gufata na minisiteri ibishinzwe n'ubuyobozi bubishinzwe kugira ngo turebe ko byagera ku bantu benshi numva ndishimye ndabimukundira ntabwo aransubiza nizere ko atari siyasa byabira kubwira ngo byakore ubungubu utarishatse kumuhamagara mwohereza mesaje arambwira ngo ntahari ntabwo ari mu gihugu atari ko neza tuzabikoraho rwose numva ndishimye ntamani kwa Arebene uwiteka amumwenyure kandi abimushoboze kuko hari igihe ugira intentions nziza ariko ukananirwa bibiliya hari ahantu ivuga ngo nshaka gukora ibyiza ibibi ndashaka bikantana imbere birashoboka ko yashaka gukora ibyiza ariko natwe n'ibyo ngibyo ubundi iyo ushaka gukora ibyiza niyo ibibi bigutanze imbere gatoya ntabwo bigumaho yego imana ishakisha inzira hanyuma tugana rero yaravugaga ngo niya ipo niya ni ukuvuga ubushake sababu ni ukuvuga impamvu na uwezo uwezo ni ukuvuga ubushobozi sinavuga ngo niba hari ubushake hari impamvu hari n'ubushobozi urugamba urarutsinda niya tunayo sababu tunayo na uwezo tunawo hakika tutashinda ndure ntabwo ibyo ari byo byose tuzatsinda tuzatsinda ukuri kuratsinda ni byari nakubwira ukuri guca mu ziko ni gushyushye ukuri ugakora neza ukareba imbere ugategereza igitondo kandi ukavamo wemye udahuzagurika ugendera mu mucyo ukagendana n'uwiteka tugana ku musozo w'ikiganiro twagiranye
urabona nta mungenge bizaba bifite ku gihugu cy'u Rwanda kwerekana hoteli Rwanda yitirwa uwo bita Rusesabagina nta ngaruka afite ku Rwanda ndacyagaruka ahandi u Rwanda reka pointing nta ngaruka bifite ku mukuru w'igihugu nk'abavuze ko bamushyizeho pressure ni ukuvuga ngo ikintu icyo ari cyo cyose cyafashe iriya ntera yego hari ntera buryo y'ikintu ikintu cyose cyabera muri iyi nzu hano muri iyi nzu yego ntabwo kigira impact nk'icyage mu mudugudu ubundi twese turi abanyabyaha nta n'umumara kubamo ariko igituma bamwe tugaragara ko turifura tugaragara ko turi abanyabwenge tugaragara ko turi abantu bakomeye nuko rimwe na rimwe hari impamvu hari n'uburyo tuba twakoresheje nk'ubu ibintu bisigaye bikomeye cyane n'abaye n'ibyo by'amafilimi n'ibintu by'ubusambanyi n'ibintu buriya no gufata ku ngufu biriya bintu bimwe byahozeho ariko kubera ko media ari byo by'itangazamakuru ibi bintu byose na tekinoloji byagiye byerekana bikabiha iyindi ntera mu ntera rero y'iyi filime icya mbere cyo ifilime yagira sigaruka kuri haba kuri ari cyo yamutesha perezida Kagame ko ari cyo yamugabanirizaho ntacyo ko ari cyo yateja igihugu ikagiteza wese nase ubwo nk'ikibaro se nk'isoni cyangwa nta soni uko wayigira kose nta kimaro u Rwanda rwagira nta soni u Rwanda rwagira ngo kubera filime yakozwe na Rusesabagina cyangwa n'abandi uko wabihindura kose icyo nzi icyo gihe maronga ntabwo ni umuvugizi w'igihugu sindi wundi ngo wa guverinoma hari uwo njya mbona witwa ngo mukora ari ndale ntawe nzi mubona gutya nigeze no gushaka kumuhamagara ntiyanyitaba abanyarwanda bo nifura cyane turakuguhamagara ngo uri kanaka ntunyitabe cyangwa ukanyitaba ntayiduze absolutely nothing ariko ntawe nzi wamba ngo twiganire rimwe na rimwe kuko rimwe na rimwe niyo uwo ari we wese umuvugizi wabo wa polisi wabo uri igisirikare wabo icyo wavugiye mu idini iryo ari ryo ryose ntabwo buri gihe usubiza ibyo abo uhagarariye batekereza hari igihe bamubaza abanyamakuru nkamwe mukamuhata ibibazo we icyo bita jazimba ni feelings ugasubiza nkawe nkale cyangwa kanaka ariko mu by'ukuri atari ko institution yose ibibona ariko icyo mubwira ni iki icyo mubwira ni uko iyi filime uwayikora uwo ari we wese ikakorwa n'abayikora bari bose ntabwo ifilime nk'iriya yagira yatesha agaciro umuntu nka perezida Kagame neva cyangwa itesha agaciro igihugu neva cyangwa itesha agaciro guverinoma neva none se bariya bantu uze ba nyirayo bariya bayobozi bo muri amerika haje abitwaga b'abasenateri abandi bitwaga ba minisitazi bane bakaza bakavuza induru cyane ariko bagera hirya bakagira gute bagaceceka bazayiriza ukuntu bavuga ngo waca waseme mwisho watacoka waca waseme mwisho watacoka iyo ukora ibintu bizima ahubwo n'udaceceka nayo iyo ukora ibintu bimanipuretinga ngo biguhe icyubahiro cyangwa ibyubahiro cyangwa se inyungu runaka nta mahirwe ubigiramo niyo nama nigeze kuvuga umwana aze hano ndamubwira ariko njyewe Rusesabagina ni umugabo mukuru andutaho hafi imyaka itanu nawe niba se watumugira inama wamugira ntabwo namugira inama kuko nawe afite umutima nama we ariko rero yambwiye ati adivayisi y'inama wagira cyangwa urumva wagira ikihe gitekerezo namubwira nti turiya baba urakuze turiya andika shakisha ukuntu wandika amateka yawe wandika ibintu ibyo ushaka bizaguha inyungu nyinshi ariko va mu bintu bishobora kukugira
cyamamare ariko kikihebe cyangwa cyamamare ariko cy'ubugambanye cyangwa se cyamamare ariko cy'urukoza soni cyangwa se cyamamare ushakisha ubwambamare mu gukorera mu kuri mu gukorera mu mucyo no mu gukora ibyiza bishimwa n'abantu kandi bigashimwa n'Imana kugira ngo bibirira ngo jya wubaha so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana yawe iguha iso ntabwo iso wawe ntabwo ari imaronga ntabwo ari isuku byara ntabwo ivuga ngo isuku byara kugaba so na nyoko kandi nyoko ni nyoko nyine y'umuntu jya wubaha ubundi so na nyoko no kuvuga wowe mubyeyi umuntu wese uri muri muri iyo muri iyo ngobyi y'umubyeyi noneho bakurere bagutunge ba kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana yego kera umuntu yigeze kumbaza ejo ngweze ngo burya Profesa Maronga azi Igifaransa ahubwo se gusa reka nkuririmbira akaririmbo kamwe kavuga ngo a quoi sert de gagner l'univers si l'on vient de perdre son âme ngwese waba wungutse iki ubonye ubonye ibintu byinshi ariko ugata umutima wawe nubwo wowe urashakisha indonge urashakisha inyungu urashakisha ibintu ariko wowe ntiwishakisha imibereho yawe wowe ubwawe uri busa urashaka ibikugira umuntu ariko utaguma kuba umuntu utagumaho urabose waba umaze iki ntacyo ni nacyo gituma nkubwira ngo icyiza icyiza ku muntu no gukora ibintu bimugira umuntu mwiza kurushaho bikagira naho ari kurushaho bikagira society ababo neza kurushaho ngo nicyo dukorera twagombye gukorera kurushaho kuba beza ukarushaho kuba umuntu mwiza kabura kurusha umuntu wizigirwa yego nayo ukarushaho gukorera abantu ngo barusheho kuba beza barusheho kwizigirwa gukorera igihugu kirushaho gutera imbere aho kugira ngo ukore ibintu bikomeza biku biguhamba biguhambe bihambe n'abawe bihambe n'igihugu cyawe ubwo ntacyo waba umaze ibyo ni ugukora nkande nka ya ndonge ya Yuda amuhemba kwimanika ntukajya ufata amafaranga ntukajya ufata indonke ntugafata ikintu icyo ari cyo cyose kiguhemba kwimanika ok ndonke ni danje murakoze cyane reka tubashimire nawe uradukurikiye reka tubashimire cyane ariko ubundi burya wenda utara ndangiza ku kantu burya umuntu w'umugabo umuntu w'imfura icyiza n'umuntu mwiza ntabwo ari ufite ubushobozi bwo kwica yego niwe ufite ubushobozi bwo gukiza niyo waba burya nubona nkange ubu nagufunga rwose bakavunora biroroshye kugufunga wowe ariko birakomeye kugufungura ubura ntacyo gutwara nshuti yanjye niganira gusa ariko nubona ufite abantu babiri ukaba ufite uyu nguyu akakubwira ati genda akomeye n'ubu nshatse nakwica igihugu turi igicucu cyangwa nashatse nagufunga igihugu turi igicucu umuntu ugendere kuri wa wundi uvuga ati jyewe nagufungura jyewe nagukiza Uwiteka kumwenyurire yego murakoze cyane namwe Imana ibamwenyurire reka nshimire n'abari badukurikiye namwe Imana ibahe umugisha cyane abari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda uwo twakomerekeje ntabwo tuba twaje hano twabiteguye ni mu kiganiro arihangana ntabirakariremo ntabwo aricyo tegura ibiganiro tugamije gukomeretsa abantu niyo mpamvu musaba uwakomeretse kubwa iki kiganiro cyane cyane rero wowe tujyana yego aho kantu nagakuze nubwo nta muntu uza kwa uyingingi nta muntu unoza abantu roti mwene mama bizima nabwo nta muntu uza ukundi iki wenda yende byiza kubivuga kandi ubivuze neza koko jyewe nanjye ku giti cyanjye
wanaba nakomerekeje akabyumva ko ariko nabitekereje ntabwo ari komeze rwose no yaje ambabarira nawe yibabarira kuko ubwo abanyekera ibintu bimwe nta muntu ugira icyo mpfa nawe yemorera mu mucyo gusa n'ukuri ibyo gusa nibyo by'ibyo data yavugaga ati uwiteka kumwenyurire mwese bose uwiteka nabamwenyurira ibyo bitekerezo cyangwa ibyo utekereza ko babikeka birayeyuka ntugire impungenge yego murakoze cyane Eso va a